ushobora kuba buri gihe wibaza ese amafaranga nkorera ajya hehe, ugasanga nubwo umaze imyaka 5 bakubajije ikintu wagezeho biragoranye kugira ngo ukitubwire, cyangwa ukaba nubwo ukora amafaranga uhora uhangayitse. Ese mwari mubizi ko hari ikintu cyitwa money personalities, nkuko umuntu umwe avuga undi agaceceka. Hari ibi bintu uburyo amafaranga umuntu yatekereza n'uburyo yakoresha. Uyu munsi ngiye kubabwira uburyo butandatu, na bwiza bwonyine na bubi bwonyine. Ibintu byose bifite ibyiza n'ibibi. Ndashaka kugira ngo niturangiza uze kumbwira ngo ngewe ndi kuri iyi ngiyi, nanjye ndaza kubabwira iyo ndiyo. Nge nitwa Fiona, nk'abahanga nkora amavideo yo kwiteza imbere, ndi umueconomist ariko nkuburesha uburyo bworoheje cyane kugira ngo ano ma principe nawe uyumve dushobora kwiteza imbere twese. Iya mbere, aba bantu yo muri kumwe biba biryoje, kuko niba mwasohotse niba wavuga ngo reka ndibwishure bill, reka ngugurira ka gift, reka no kuvuga ngo buri uko abonye amafaranga aba yumva ashaka kugira ngo make it rain. Murabaza abo bana nubwo akorera amafaranga nyuma y'ukwezi akibaza ese aya mafaranga yagiye hehe. Birumvikana ko aba bantu kwera ko bakunda kunezeza abantu, bakunda gutanga, yagize ibyago abona abantu bamugoboka. Ariko nk'umu economist ndashaka kukubwira kugira ngo ibi bintu ugire uburyo bijera. Niba utanga gusa na utajya wizigamira, utajya utekereza amafaranga yawe uburyo wayabyaza umusaruro, biragoranye mwene data kugira ngo uzashobore kwiteza imbere. Nagari inyatsi n'uburyo urimo gufata amafaranga. Uburyo bwa kabiri ni umuntu ukunda kwizigamira, ugasanga nta kindi kinatekereza, amafaranga ahora kuri konti. Usanga kenshi aba bantu baraturutse mu buzima butabagendekeye neza, butari burimo amafaranga bakura. Ahangaha kenshi imyaka yanjye ya mbere nyishaka niho nari imeze, amafaranga yose nayabona nkahita numva kuba nyabona hariya kuri konti hari amahoro binzanira. Nigeze gukora gakosa, namwe hari abashobora kuba bagakora. Nje na hano nago nirarira kugira ngo yenda niba amakosa nakoze nawo yigireho. Nafashe nari namaze igihe nkora ariko ngiye kubyara, mfata miliyoni 5 nzishira kuri konti. Nari naravuze ngo nziha umwaka umwe, nyuma y'umwaka nsubire mu kazi. Ayo mafaranga ndagenda ndayafata nyashyira kuri konti isanzwe. Niba murabizi ko ushobora kuba ufite savings account cyangwa ufite konti isanzwe nyine yo kubika amafaranga. Ndagenda aya mafaranga ndayabika, nyuma y'amezi ngira ngo 6-7 ndavuga aya mafaranga ko ariho gusa wayaha umushuti wa umuvandimwe nk'abanyamugurije akazayansubiza na intérêt. Nyuma y'imyaka 2 yarayanshubije, nibwo ubwongo bwaje gusubira ku gihe. Ndavuga aya mafaranga kuki niravuze ngo reka njya gure mu kibanza nibura. Ariko aba savers abanga bakunda kwizigamira, hari uburyo ugira amahoro y'ufite amafaranga uyabona, uyafite kuri konte. Nyango hari gihe wumva hari ikintu kiri bibe nutabikora. Aba bakabiri rero abizigamira hari ibyiza bafite. Kuba ushobora kuba wazi kwizigamira amafaranga n'uburyo bumwe n'ubundi watangira kugira ngo ushobore kuba wabona amafaranga yo gushora. Ariko amafaranga yizigamiwe gusa nkuko nakoze iryo kosa nkayashira kuri konte, hari ikintu cyitwa inflation tumaze iminsi tuvugaho. Murabizi ko u Rwanda ejo bundi BNL yatangaje ko inflation yacu yazamutse cyane ikarenga 8%. Ibyo ni ukuvuga ngo amafaranga uko yaramaze yari afite agaciro uyu mwaka, nyuma y'umwaka abatakaje 8 cyangwa 9%. Urumva ko ibyo ngibyo ari bibi cyane. Niba usavinga gusa ukayasavinga muri konti yawe, ukayasavinga ahantu runaka, urimo gutakaza amafaranga agaciro kayo. Tugiye kugenda ku ya gatatu. Hari abangaba bitwa aba warrior. Nkuko izina ririmo kuvuga ku muntu z'icyongereza, ni umuntu uhora hangayikiye amafaranga. Abangaba n'ubundi kenshi bakundana kuba bafite trauma y'ahantu bavukiye. Ugasanga arahangayitse kadafite amafaranga yaboneka agahangayika uburyo agiye kuyakoresha. Amafaranga yamenya kumenya uburyo yenda agiye kuyakoresha, bamutangiye kumugira inama agahangayika, ese aya mafaranga abuze byagenda bite. Ugasanga uyu muntu ntago ajya tuza, buri gihe ahorana impungenge kubera ko yenda ashobora kuba yaravutse iwabo badafite amafaranga, agahora avuga ngo none nanjye nazajya muri bwa bukene, cyangwa akaba yaravukiye mu muryango bigeze kugira amafaranga, ayo mafaranga kabura, akavuga none nanjye nakora ikosa rimwe, ugasanga nyisubiye kuri bwa buzima. Aba bantu biragoranye kugira ngo
bashobora kuba bava muri iki kintu. Ariko inama nshobora kubagira, niba uri muri aba bantu bahora bahangayitse, ikintu kimwe ushobora gukora ni ugukoresha bije, ukavuga ngo iyi bije ninyigenderaho, nkaba mfite amafaranga azamaza ukwezi, nkaba mfite amafaranga yo kwizigamira, nkaba mfite amafaranga yo gushora, nta kibazo. Ikindi ukagerageza uko ushoboye kose kugerageza kwihilinga, kugenda kuba therapy, gukora ikishobotse cyose kugira ngo kwaguhangayika kugabanyuke. Iya kane, abangaba nabo mushobora kuba hari abo muzi nawe cyangwa ushobora kuba uri kuri uyu nguyu. Aba bantu bitwa indifferent, ni ukuvuga ngo bo nta kintu bibazo bashaka kwiteza cy'amafaranga, barakora nta kibazo, ariko ntagashaka kugira ngo umuntu avuge ku kintu cyitwa bije, nashaka kuvugira ngo avuge ikintu cyo gushora, arashaka kubaho ubuzima. Murabaza abantu bakunda ubuzima bumeze gutyo, wabona video ndimo kuvuga ibingi ukavuga ko ya mugore kahora na stress, umuntu wakumva arimo kuvuga uburyo b'investinze, uburyo barimo gushira, ukavuga ko drama ni yiki. Aba bantu birumvikana igihe gitoya baba badafite guhangayika, ariko ibintu ntago ari by'igihe gitoya, igihe kinini muri future yabo usanga bafite ikibazo cyo kuba nta kintu bashobora kugeraho gikomeye, udashobora kuvuga ngo afite plan y'imyaka 5 ngo bizagenda bite, bimugoye cyane kuko amafaranga nashaka kugira ikintu yakoraho. Birasaba rero ngo niba uri muri abo bantu bitwa indifferent, abantu badafite ikintu bitaye ku mafaranga, birasaba ngo niba ushaka kugira ngo hinduke, gerageza ukore baby steps, ukore ibintu byoroheje, utangire kuri bije yoroheje. Muri video ikurikiraho ndaza kubabwira noneho ku bintu bijyanye na bije, ariko ndashaka kugira ngo ufate igihe uvuge ngo ino bije ndio numva ariyo yanshobokera, sinshaka ibintu bi stress. Ufate video, ufate uburyo ukora bije ijyanye nawe ukuntu uteye, kugira ngo inshuti yanjye nubwo udashaka kwiteza ikibazo, nubwo uri umunyamahoro, amafaranga nta kintu na kimwe ushobora gukora udafite amafaranga. Rero birasaba ngo amafaranga umenye uburyo bayakoresha. Iyi ngiyi ya gatanu, aba bantu bitwa impulsive money makers, ni abantu bashaka gukora amafaranga uko biri kose. Wamutuma mu guhinga, wamutuma hehe, ubwonko bwe bufite ikintu cyo kuvuga ngo ndashaka gukora amafaranga gusa. Abantu nubwo bakorera amafaranga nago baba bafite imbaraga zo kuvuga ngo aya mafaranga nubwo nyakorera ndayabyaza umusaruro wuhe. Ugasanga bahugeraho bakananirwa, bakaba bagira n'ama stress ashobora kubaviramo no kubura ubuzima bwabo. Ugasanga aba bantu icyambere, yego biraroshe yagize Imana agahura n'umuntu ushobora kuba aho yamufasha kujera amafaranga ye, ako yadahuye n'umuntu ushobora kumujerera amafaranga, birangira abuze inshuti, kuko ntago ari buze muri fete yawe niba afite ikiraka, ntago ari niba uri umugore we, ntago ari buguhe umwanya uhagije, kuko buri gihe aravuga ngo ariko se ntago bibona ko ngiye gushaka cash, ntago ari bugufashe niba afite abavandimwe, ntago ari bube ahari kugira ngo babane nawe. Umva nabyo ni ikibazo. Ariko ku ruhande rumwe, iyo umuntu ameze ngiye kubijera, nibo bantu usanga babonye amafaranga menshi, kuko mu mutwe we aba afitemo ama ideas atandukanye. Iyi ngiyi ya nyuma, abantu bitwa investors, uziko hari igihe usanga nubwo umwana ari mutoya ashobora kuba afite imyaka 10, ariko ugasanga buri marimo gutekereza nyuma y'igihe kingana iki, mama wamaye amafaranga, aya mafaranga ngene yabyaza mu musaruro gutya na gutya. Ugasanga bitangiye ari bitoya, bikagenda bikura, bigenda bikura. Ugasanga umuntu mwarakuranye ariko arimo gutekereza ibintu bihambaye, arimo gutekereza mu mazu manini, arimo gutekereza mu ya mishinga ikomeye cyane. Usanga hanga ariho haturuka abantu bakize cyane, ariho haturuka babirwiyemeza mirimo bahambaye cyane. Birumvikana ko bo biroroshye kugira ngo babone amafaranga, ariko usanga iyo utabijeye neza, usanga uyu muntu bimworohera kugira ngo akore ama risk menshi cyane, afate risk ikomeye ishobora kumugeza mu bibazo bikomeye. Aba ni babandi usanga hari business ije abandi bataranayumva, akavuga ngo ngiye kuyishoraho. Birashoboka ko amafaranga ashobora kuza, ariko birashoboka ko n'amafaranga ushobora kuyabura. Ugasanga ikindi, buri gihe
nagashobora gutuza ngo anezererwe n'ubuzima bwe busanzwe, ugasanga kugira ngo anezerwe aho umuryango amafaranga yigurira kenda bimugoye. Birumvikana ko nabyo atari byiza. Umuntu ashobora kwibaza se kibi bintu byose numvishije bifitemo ikibazo bimeze bite, ngewe nisanze muri imwe, nisanze muri ebyiri, nisanze muri eshatu, nabigenza gute? Ibyiza abaekonomisiti byo bifuza nuko tugira imwe, tugenda tuvanga imwe muri zose ku buryo bikorohera. No kuvuga ngo niba uri umuspenda ukagerageza ugatangira gukoresha budget, niburuka ukagenda ku buryo ushobora gutangira kuinvestinga. Niba uri umuntu usanzwe akorera amafaranga ukareba uburyo amafaranga ushobora kuyasavinga gake, utangira kuyizigamira gake kugira ngo utangire noneho uburyo ushobora kuya investinga ariko nibura wabayeho. Birumvikana ko nta nimwe nziza yonyine no kuzivanga. Ese wowe uri mu yihe? Kandi nitwirarire, hari umuntu urebye ugasanga ari muri izo ngizo, imwe muri izo ngizo bikagutangaza. Ibi ngibi nubimenya biratuma wisobanukirwa, uvuge ngo okay, ni gute noneho nahinduka. Biratuma usobanukirwa abandi bantu. Uziko hari imiryango isenyuka kubera ibintu bintu, ugasanga umuntu umwe amafaranga arashaka kuyasohora, undi arashaka kuyagundira, ugasanga urugo rurasenyutse. Urabyumva? Niba ino video yukunze, ndashaka kugira ngo wisangiza abandi, ukore subscribe. Ubutaha tuzaganira kuri budget noneho bigendeye no kuri ze personalities twumvishije, kuko ukoze budget utagendeye kuri ibi bintu n'ubundi nago wazayibasha kuyikoresha. Naho utaha.